Ikaze kuri Kevin TV One, kora subscribe twikomereze. Dutangiranye n'umubyeyi hano bisa nkaho ari umugeni, yari yambaye ivara ari gukurubana akana inyuma bisa nkaho atazi ko akana kari inyuma ye, yarakomeje agakurubana cyane. Hakuno barakwereka umukobwa we yaje ahamagara ati: "Se mama, ibintu urimo gukora ni ibiki? Ntabwo wabonye uwo mwana?" Umubyeyi ahita aterura ka kana ati: "Ibi ni ibiki wa kigoryi we? Ufashe uyu mwana umutereka ku ikanzu yanjye, ubona nanakerewe, washakaga kugera ku ki? Ugira ngo umbuze kujya mu byo nari ndimo?" Yahise yivamo urushyi ararumukubita, aramubwira ati: "N'ubundi nta keza kakuvaho hejuru yo kubyara ibinyendaro ubibyarira mu rugo rwanjye." Arangije umukobwa ati: "Mama, ibi nibyo umpembye koko? Nibyo unkoreye hejuru y'ibyo nagukoreye byose?" Arangije ahubwo aranamuhirika ati: "Nta kintu na kimwe uri kumbwira." Umwana yasigaye hano agahinda karamwica cyane ati: "Ibi ngibi koko nibyo mama akwiye kunyitura nyuma yo kumurwaza akaba amaze gukira? Ni ibi yakabaye ankorera?" Ikigaragara uriya mubyeyi yari amaze igihe yararwaye cyane, ubu nibwo agikira. Hanyuma umukobwa yarahagurutse cyane n'umujinya mwinshi n'agahinda gakomeye ati: "Kugira umubyeyi nk'uriya birutwa no kumureka." Hanyuma barakwereka wa mubyeyi wacu wambaye ivara yakomeje kwirukankana na ka kana agenda ati: "Nakerewe, nakerewe, nawe wacyana we ngo uri kwizukuru cyanjye urimo kungendaho, kandi ndagusiga mu ishyamba, ntabwo ndagukomezanya kuko urabizi wowe na nyoko ntabwo mbakunda, nubwo nyoko namubyaye ariko ntabwo mbakunda habe na mba." Arangije ka kana yagateretse mu ishyamba hano hagati y'ibiti, haba harimo n'ibisimba ntiwamenya. Arangije arigendera, akana kacu disi k'agapucuri kigumira hano, karangije karitegereza cyane karavuga ati: "Se ubu ndaguma muri iri shyamba cyangwa biragenda gute?" Ati: "Ngiye kugaganyuza ndebe uko nahaguruka hanyuma mve muri iri shyamba." Kashatse uko kahaguruka gusa nyine bisa nkaho biri kwanga, ariko nta kundi kabigenza, Imana iragakura muri iri shyamba. Hanyuma karatambukaga uko gakandagira ibyatsi bigatebera, bisa nkaho hano hantu hatari heza. Hakuno hari igisimba cy'inkazi cyane cyari kirimo kujya kikareba kivuga ati: "Ndamurya." Namwe murakibona kino gisimba kikuriye ntabwo wasigara uri muzima. Akana karahagurutse disi karagenda, kari gutaguza nibwo kari kwiga kugenda, karagenda kazi disi ngo nyirakuru bari gukina kwihishanya, kumbe ntiyitaye ko no kuba kino gisimba cyaza kukarya. Karaje gakika rya shyamba ryinshi cyane, karaza kagera ahantu hasa nkaho hari umuhanda, karikomereza karavuga ati: "Wabona ngiye kugera mu rugo ntawamenya." Karakomeza karagenda, barakwereka wa mugore hano nyirakuru wa ka kana yari yaje disi bisa nkaho yari aje gusezerana n'uyu mugabo uri hano. Arangije ati: "Ndishimye kubw'uyu munsi rwose chéri, ntabwo nari nzi ko bizagenda gutya." Ka kana kahise kabahingukaho kanagwa hasi kananiwe disi, umugore akabonye aratungurwa. Wa mugabo ati: "Uriya mwana se kandi ko ari umukobwa wawe ageze hano gute?" Hanyuma umubyeyi ati: "Oya, byihorere wibyitaho." Umugabo n'uyu mugore ugiye kubasezeranya barebye ukuntu uno mugore atitaye ku mwuzukuru we barumirwa cyane. Gusa umugore arangije ati: "Umva muga, umva pasite, dusezeranye kuko nibyo byihutirwa." Ako kanya wa mukobwa w'uyu mugore ugiye gusezerana yahise ahinguka ati: "Mama, ibyo ni ibiki urimo? Ugiye guta papa nurangiza ugiye gusezerana n'undi mugabo? Cyangwa wankubitaga kugira ngo ntakunda ngo mbivuge?" Hanyuma umugabo aratungurwa cyane ati: "Heya, turanyeretse ndakubonye, kumbe wari ufite n'umugabo wari ugiye guta." Ati: "Njye noneho ntiwari kuzanyica." Hanyuma umukobwa yahise aza disi aterura akana ke yari yanakabuze agahinda kamwishe ati: "Mwana wa, nari nakubuze, kugira nyogokuru nk'uyu nguyu birutwa no kumureka." Hanyuma umugabo uri hano agahinda karamwica cyane, umwana arakomeza arabasobanurira. Umugore ati: "Oya, ibyo ngibyo rwose ni ubugoryi, mureke ahubwo mudusezeranye tugende." Pasiteri ati: "Nanjye ntabwo nabasezeranya." Umugore ati: "Mudusezeranye ariko n'ubundi se ko ibi byarangiye umugabo wanjye nzamusobanurira?" Umugabo ati: "Ntabyo uri kunsobanuriramo, ntako ntakubonye." Hanyuma arangije ati: "Ibi bintu wari gute wabinkora? Wambwiraga ko umugabo wawe yapfuye, kumbe ufite undi mugabo mubana, bisobanuye ko n'ubundi wanancaga inyuma nawe umuca inyuma ku bandi." Umugabo yahise agira umujinya arangije arigendera. Umugore nawe n'agahinda kenshi disi kubera ubugome bwe, agahinda nawe karamweguye ahita anyuraho yigendera. Wa mukobwa asigara hano n'akabondo kiwe disi, ariko ukabwira ati: "Mwana wanjye, nzahora mpari ku bwawe, nta kibi cyakubaho, iteka mba ndi hafi." Hanyuma akana gatekereza nyina ibyamubayeho. Barakwereka wa mugabo wari ugiye gusezerana n'uyu mugore. Yari yibereye hano munsi y'umukingo ari kwirira ubuzima yishimanye n'akandi gakobwa keza gatoya, apana uyu mukecuru. Nuko yaje kubabona disi araza arabatuka cyane ati: "Wa mugabo ujya uza kumbwira ko wari indaya, wari ufite amahabara n'amashoreke n'ubundi kare kose ntunyange muri buriya buryo sinari kubyemera." Yarabatutse umugabo arangije ati: "N'ubundi wowe uri umukecuru ntaho mpuriye nawe, genda, nta mugeni ukurimo, nta mugore ukurimo, reba ukuntu umeze wambaye ivara." Yaraje disi apfukama hano aravuga ati: "Niyonka ubu yanyanze, yabonye umutima mubi wanjye, reba umwuzukuru wanjye ibyo namukoreye mute mu ishyamba, niwe wari kuntakambira kuri mama we ansabira imbabazi. Disi ntukajye ugira nabi, nikabone niyo yaba ari umwana mutoya ntukamugirire nabi wabitekereje." Hanyuma arangije yaricujije cyane atekereza icyatumye ahemukira umwana we n'umwuzukuru we. Uko bari bibereye hano wa mukobwa we n'akana ke disi bishimye cyane, umukobwa yishimye ariko akabwira ati: "Mwana wanjye nzaba mpari." Bahise bumva umuntu ukomanze uhubangabanyije ibintu ku rugi, barebye neza babona ni nyirakuru w'aka kana, aza arimo kurira cyane ati: "Mukobwa wanjye ndakwinginze mbabarira, buriya bwari ubupfapfa ariko ni ubugoryi, mbabarira kuba naraguhishe nkagufata nabi ukagira ngo si wowe nakubyaye, mbabarira ni ukuri ntabwo bizongera n'umunsi n'umwe." Umukobwa ati: "N'ubundi icyo wakora cyose narangije kugira nkaho nta mama mfite, ubu njye nta mubyeyi ngira, uko byagenda kose n'ubundi nta mubyeyi nkawe nkeneye pe, kuko n'umwuzukuru wanjye yabonye ububi bwawe kandi ari mutoya." Umugore arakomeza aratakamba ati: "Nahindutse," ati: "Uriya mugabo aribwiye kuba siko wanyu ibyo yarankoreye nsanze afite amahabara." Umugore ati: "Hoya." Umukobwa ati: "Mama reka kuntera impuhwe kuko nanjye ntazi naguteye kandi narakubyaye, impuhwe utangiriye warambyaye, ntabwo ari njye wahindukira ngo nzikugirire." Nuko bamusohoye nabi. Arangije yicara hano aravuga ati: "Burya kugira nabi ni bibi, kugira nabi wabigize, kugira nabi wabipanze biragatabwa." Hanyuma yaraje yicara hano, umukobwa nawe yigumira hano arishima cyane, undi nawe kubera ubuhemu bwe no guhemukira abana agahinda karamwishe no kubeshya uwo yakunze. Isomo ry'iyi nkuru: ikinyoma ntikiramba. Kora subscribe, ukore share and like, udutere no muri comment utubwire uko wayumvishe. Ciao ciao.